Twongeye kubaha ikaze nshuti bakunzi b'Amarebe TV, uyu munsi tugiye kubagezaho umugani w'inshuti nyanshuti. Turagusaba gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe niba utarayikanda, kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro ndetse n'imigani bitandukanye tugenda dushyira ku Marebe TV. Tutizinze mu magambo, reka twumve uko byagenze. Inshuti nyanshuti. Kera habayeho umugabo Ndebe, akaba umukungu, kandi akagira inshuti eshatu yitaga iz'amagara. Umunsi umwe yenga inzoga, atumira abe bose na za nshuti ze, baranywa baranezerwa. Bamaze kwizihirwa, umwe muri bo witwaga Nzamurambaho arahaguruka, ati: "Ndagukunda, none nguhaye inka." Abari aho bose bamukurira ubwatsi. Bukeye wa mugabo ashaka kugerageza za nshuti ze, yica ihene, ayihambira mu kirago. Bugorobye yikorera ya ntumbi, aragenda no ku nshuti ye Nzamurambaho, ati: "Ngize ibyago nishe umuntu, none ndagira ngo umperekeze tujye kumuta mu ruzi cyangwa mu gihuru butaracya, kuko bimenyekanye nanjye napfa." Nzamurambaho ngo abyumve ariyumvira, ntiyibuka ibyo yavuze. Niko kumusubiza ati: "Umugore wanjye ntahari, none rero ntabwo nakwisigira urugo n'abana. Genda urebe undi waguherekeza, njye simbonetse." Ndebe arita mu gutwi, araboneza no kwa Mudatenguha, amutekerereza ibyamubayeho byose. Mudatenguha agira ubwoba, ahinda umushyitsi, ati: "Nibadufata bazatwica twembi nta kabuza, kandi njye ndengana. None mugenzi wanjye, umugore wanjye ari ku nda, none sinamusiga wenyine, umbabarire." Ndebe akomeza urugendo no kwa Mutunamuka, atizeraga nk'uko yizeraga ba bandi bombi babaniraga ko yamutumaga ntiyange. Amaze kumutekerereza ibyamugwiririye, undi abyumva vuba, aramusubiza ati: "Hogi tugende, sinsubira no mu nzu, umugore atambaza ibyo ari byo." Bashyira nzira baragenda bikoreye ya ntumbi. Bageze mu ishyamba ry'inzitane, Mutunamuka ati: "Reka tumujugunye aha, nta muntu uzamubona, nanamubona ntazamenya uwamwishe." Undi ati: "Komeza gato." Bigira imbere baratura. Ndebe atekereza Mutunamuka ukuri kose, amwereka ya ntumbi, undi asanga ari ihene. Aho bahindukiriye banezerewe, Ndebe akoranya bene wabo, maze ababwira ukuntu yagerageje inshuti ze, agasanga inshuti nyanshuti ari Mutunamuka. Amugororera inka baribanira, atandukana na ba bandi bamukundaga urumamo. Si njye wahera, hahera umugani. Turabashimiye inshuti bakunzi b'Amarebe TV mwabanye natwe muri uyu mugani w'inshuti nyanshuti. Tukurarikiye indi migani y'ubutaha, tunakwibutsa gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe, kugira ngo ujye ubona ibintu byinshi bitandukanye byerekeye umuco n'amateka. Bye bye, naho ubutaha.